Twongeye kubaha ikaze mu ishuri ryacu, turakomeza kwiga piyano, tugeze ku isomo rya kabiri. Ubwo utarize isomo rya mbere byaba byiza abanje kuryiga akabona gukurikirana irya kabiri, cyangwa se niba ibirimo asanzwe abizi nta kibazo twakomezanya. Rero turakomeza kwiga piyano, ariko mbere yo gutangira gucuranga piyano ugomba kubanza ukamenya ikibuga uri gukiniramo. Ubushize twize ano manota y'umweru twarayamenye neza, ndakeka inota ryose bakubaza wamenya uti iri nota ni irihe. Nk'urugero iri nota ni irihe? Ndakeka mwese mwaribonye iri nota ni sol. Kubera iki? Kuko duhereye kuri iyi do ya hano tukazamuka bya do, re, mi, fa, sol. Cyangwa duhereye kuri iyi do ya hano, murabizi ko do iba iri imbere y'aya mabemol cyangwa amadiyezi abiri, do, si, la, sol. Iyi ni sol. Ndakeka n'andi manota yose mushobora kuyamenya muhereye kuri do yegereye iryo nota. Hanyuma rero uyu munsi tugiye kureba ano manota y'umukara. Ano manota y'umukara rero nk'uko nabibabwiye yitwa amadiyeze cyangwa se akitwa amabemoro. Inota iryo ari ryo ryose riri hano rishobora kwitwa diyeze cyangwa se rikitwa bemoro bitewe n'aho uhereye. Iyo ugiye kureba uti iyi diyeze cyangwa iyi bemoro yitwa gute, iryo nota iyo ugiye kurireba ureba riri hagati y'ayahe manota. N'iri ngiri niryo mpereyeho, riri hagati y'ayahe manota? Riri hagati ya do na re. Niba ari inota riri imbere yayo ni do, bivuga iki? Ko iyi ngiyi ni do diyeze, kubera ko riri imbere ya re ubwo ni re bemol. Hanyuma twajya kuri iri ngiri, riri hagati ya re na mi. Duhereye kuri re irahita iba re diyeze, duhereye kuri mi irahita biba mi bemol. Hanyuma iri ngiri duhereye kuri riri hagati ya fa na sol, duhereye kuri fa birahita biba fa diyeze, duhereye kuri sol birahita biba sol bemol. Hanyuma iri ngiri riri hagati ya sol na la, duhereye kuri sol birahita biba sol diyeze, duhereye kuri la bihita biba la bemol. Hanyuma iri ngiri riri hagati ya la na si, duhereye kuri la birahita biba la diyeze, duhereye kuri si bihita biba si bemol. Nubwo nabanje kubivuga nabanje gusobanura ibyo ari byo, kuvuga ngo inota rigiyeho diyeze, bivuga ngo urebye inota ryegereye cyane iryo nota wari uriho. Niba nari ndi kuri do, inota ryegereye cyane iryo ngiryo ntabwo ari re, kuko hagati harimo inota ry'umukara. Do ninzamukaho gato cyane gashoboka rihita iba do diyeze, re ninzamukaho gato cyane gashoboka rihita iba re diyeze, hanyuma mi ninzamukaho gato cyane gashoboka rihita iba mi diyeze ari nayo fa, kuko uri kubona ko mo hano hagati nta kintu kirimo. Ubu ni uburyo bworoshye bwo kumenya mi na fa. Mi diyeze ihita iba fa, kuko hagati ya mi na fa nta kindi kintu kirimo hagati. Dukomeze. Fa ninzamukaho gato cyane gashoboka rihita iba fa diyeze, sol ninzamukaho gato cyane gashoboka rihita iba sol diyeze, la nayo ninzamukaho gato cyane gashoboka ihita iba la diyeze, si kubera ko hagati ya si na do nta kintu kirimo hagati, niyo mpamvu si diyeze ihita iba do, si diyeze ihita iba do, nk'uko mi diyeze yahise iba fa. Ubwo niho hantu. Hari exception y'uko dièse ishobora kuba inota ry'umweru. Mi na si bigira ama dièse y'umweru, kuko mi dièse ihita iba fa, hanyuma si dièse igahita iba do. Ariko andi manota yose asigaye, dièse zayo aba ari ano manota y'umukara: do, do dièse, re, ré dièse, mi, mi dièse, fa, fa dièse, sol, sol dièse, la, la dièse, si, si dièse ari nayo do. Noneho rero tumaze kuvuga ama dièse. Bémol yo noneho ni ugusubira inyuma. Bémol ni ugusubira inyuma. Niba narindi tugiye kureba kuri aya manota arimo hano hagati gutya. Ubundi do ya mbere ni iyi ngiyi, ariko tugiye guhera kuri iyi ngiyi ya kabiri, do ya kabiri. Iyi ngiyi ni iya gatatu, do ya kane, ugakomeza. Tugiye guhera kuri do ya kabiri. Hanyuma tuzamutse ni do, ré, mi, fa, sol, la, si, do. Tugiye kugenda tumanuka, tugenda tureba bémol ya buri nota yose muri aya ngaya twavuze. Do, do, do bémol. Kuko do, nidusubira inyuma ho gato cyane gashoboka, turaba tugwa kuri iri nota. Kuko hagati ya do na si nta kintu kirimo hagati. Do, do bémol ubwo ni si. Hanyuma si, si bémol. Sibyo? La, la bémol. Sol, sol bémol. Fa, fa bémol. Fa bémol ni mi. Fa, kuko hagati ya fa na mi nta kintu kirimo hagati. Ubwo fa bémol ihita iba mi. Nkuko do bémol yahise iba si. Dukomeze: mi, mi bémol. Ré, ré bémol. Do, do bémol ariyo si. Hano ngiye kubaha ikibazo. Iyi nota ni iyihe dièse? Iri ngiri mfasheho ni iyihe dièse? Ndakeka mwabibonye, iyi ngiyi ni sol dièse, kuko turakora do, ré, mi, fa, sol dièse, do, ré, mi, fa, sol, sol dièse. Hanyuma noneho iri ngiri ni iyihe bémol? Iyi ngiyi ni mi bémol. Kubera iki? Ko ni do, si, la, sol, fa, mi, mi bémol. Ushobora no guhera hano ukavuga uti do, ré, mi, mi bémol. Kuko bémol ni ugusubira inyuma, hanyuma dièse ni ukuzamuka. Hanyuma muri make, buri nota ryose muri aya y'umukara, nk'uko twabivugaga, twari turi kwiga aya manota y'umukara, ariko bibaye nk'uko twongeramo n'andi, mi na fa na si na do, kubera ko zishobora kwitwa dièse, kubera ko hagati yazo, ya mi na fa na si na do, nta kintu kirimo hagati, ariko ahandi hose hagiye harimo inota mo hagati. Ni ukuvuga ngo buri nota muri ayo y'umukara ishobora kwitwa dièse cyangwa bémol. Iyi ni do dièse cyangwa ré bémol. Hanyuma iri ngiri ni ré dièse cyangwa mi bémol, dusubiye inyuma. Hanyuma iri ngiri twabonye ko ari iki? Ni fa bémol, dusubiye inyuma. Hanyuma iri ngiri rikaba ari mi dièse. Hanyuma iri ngiri ni fa dièse cyangwa sol bémol. Noneho iri ngiri ni sol dièse cyangwa la. bémol. Iri ngiri ni la dièse cyangwa si bémol. Hanyuma iyi si ni do bémol, hanyuma iyi do ni si bémol. Si nari nibeshye, ni si dièse. Si ni do bémol, hanyuma do ni si dièse. Dièse ni ukuzamuka, kuko twavuze ko kuzamuka ni ukuza gutya, kuzamuka ni ukuza gutya, kumanuka ni ukuza gutya. Kuko niyo uri kugenda uza, wumva ko umuntu atari kugenda azamuka. Tuzamuka tuva ibumoso tujya iburyo, kuko nibwo amanota aba yongera ubuhanike bwayo nibwo bugenda bwiyongera. Aha niba hari ufite ikibazo arakimbaza muri comment, kandi ndakeka isomo ry'uyu munsi ryumvikanye neza. Ushobora kumenya uti buri nota muri aya ngaya ni irihe, uhereye kuri ribanziriza. Iyo uhereye kuri ribanziriza bihita biba dièse, wahera kuri rikurikira bigahita biba bémol. Hanyuma mi ni fa bémol, hanyuma fa akaba ari mi dièse. Si ni do bémol, do akaba ari si dièse. Okay. Rero isomo ryacu naho rirangiriye, mukomeze mukore subscribe. Ubwo niba hari ibyo ntasobanuye neza murabimbwira muri comment, mu isomo ry'ubutaha nzabibabwire neza. Nta kibazo rwose, mujye mwisanzurane mu ishuri ryacu, kandi niyemeje kubafasha kugeza mubimenye neza, tukaba nyine abacuranzi ku buryo bwemewe. Muhorane imigisha y'Imana. Rero tuzahure mu isomo ry'ubutaha, kandi isomo ry'ubutaha riraza vuba cyane. Mukomeze mushishikarize n'abandi kuza kwiga, kandi ntimucike intege. Naho ubutaha.